ijambo Ikintu navugaho kuri Ange yabaye umwana mwiza ajya muri Katolike arasenga igihe kiragera murabona ko afite abana nyine bari mu kigero kimwe noneho akazajya ajya mu kiliziya nyine yabona bagiye guhazwa akabakurikira kandi atabyemerewe noneho ubwo igihe kiza kugera babimfashamo nyine uriya mubyeyi nahaguruke nanjye nongere muhagurutse uyu mumama mumumira amashyi uyu mubyeyi mureba niwe wamfashije urugendo rwa Ange niwe wahise umwakira aramufasha aramwigisha bwa mbere amwigisha ari wenyine amwigisha kugira ngo abatizwe anahabwe ukarisitiya yaramufashe aramwitangira amwigisha wenyine igihe kiragera amushyira mu kindi cyiciro cy'aho abandi bana bari bageze arabatizwa anahabwe ukarisitiya ubwo igihe kiragera arambwira ati reka umwana asubire kwiga nanone akomezwe ahabwe n'isakaramentu ryo gukomezwa nabwo ntiyicaye yarakomeje aramfasha akazajya amuba hafi akampamagara ibyo ntasobanukiwe nkumubaza mbese yambaye hafi mu buryo nyine bukomeye numva ko kuri njye byari bikomeye kuko sinari kubyishoboza ariko ndamushima rwose n'imana ibyumve ko mushimiye yarabimfashijemo kugeza na n'uyu munsi ibintu byose murabizi ibintu by'abakatolika ukuntu biba bimeze ariko we ntiyitaye wenda ku mbaraga nkeya ze afite yabashije kubimfashamo kugeza na n'ubu akaba ashoje no gutuma yaba yakomezwa kugeza n'ubu ngubu ubwo rero nagira ngo mubwire ngo imana imuhe umugisha ntihagarukire kuri Ange wenyine n'abandi bifuza kuba bahabwa ayo masakaramentu bazamwegere n'umubyeyi mwiza abafashe babashe gutera intambwe nk'iyo Ange ateye ndashimira namwe mubashije kugera hano rero ntabwo byoroshye hari benshi bakoze iminsi mikuru hakabaye hari henshi mwagiye ariko ndabashimiye kuba mwaje kwifatanya natwe muri uyu munsi mukuru w'Ange rero nagira ngo rwose dushimira na kameramani namwe mbese mwese ndabashimiye sinabavuga ngo ndavemo mwese ndabashimiye imana ibambere umugisha mu bakozi Sinode na nashi
yavutse bindi bishyashya rero nanjye nari namuhaye akabando
azatsindagiriraho mu rugendo rwe paka yongi ashyingiwe namwifurizaga ko kazamukomeza paka kandi agakomeza gusenga Lord.
imana yanjye